najyaga mbona mama arimo arira yegamira yibaza icyo turarira. Amazina nitwa Munyabugingo Elia, muri music na ma social media zose muri Shadow Kelly and the Lord. Aba naratangiye umuziki muri 2018 aho nigaga Sinatu. First time nibwo nageze muri studio nari mu ijoro rya Bonani. Ine gahunda mfite ni kugera kure nyine tu kugera kure kagafata gafungo kakaboneka nyine nka bafemu nyine tu nkamera bya byamamare mujye mu music. Numvaga indimo nyine muzika nyine ubusanga igoye kugera stu gukora isho iki n'iki byose nyine bigoye, ariko nyine mpamvu nahisemo muzika ni uko numva nyine kindimo kuyikoramo kuko bitakunda, numva nyine kindimo kandi nyine kingeza kure. Ndabasaba kumfasha bagafasha ibikorwa nkora, nagera kure nyine, nagera ku nzozi zanjye, nagera aho nifuza kugera nyine bakamfasha. Basura YouTube channel yanjye Dokeye and Rich, agakora sub bakareba ibiganiro nkora, bagashyari nyine bakamfasha bikagera kure. Najyaga mbona mama arimo arira yegamira yibaza icyo turarira, tata fata mayira nacyo sizi muhira naho ajya gukora ari ugutekinika mana mbabarira. Najyaga niganyira nari igitanda mbuga nazi neza inzira nyura, niga ifaranga mbona inshuti z'amagara n'abavugaga inyuma mbona naho bagana. Kuva nyiri moto mfite siski, kuva nyiri moto mfite eki, najya ryama najya nuza habe na gato inzozi ari ugukungahara nkarusha pepa birigi, byaye byoka jyako byasaga nka za nzozi z'umushunjuro turyana n'imbirita ufite mu meri yirigwa atadasa ngo izo street higa icyo tudahira rika gataha amara amasa byameraga amarira n'agahinda gufata inzira nkerekeza iyo mu misozi jya guhiga amari na soro banyereka irirenga rikamo ikizere cy'ejo hazaza nibyo igeze benshi ntege habe na mba waka the prayer the hustle have. Yeah, for myself, for me, where I am, no many want to be me, cho, and cho. I'm funny, could eh? Hey, now I'm gonna need could eh? But since I'm a good chicken, I have a number. The corn and pack and jerry, yo. Oh, man, talk me, and the bees. Cash talk me, and the bees. Man, talk me, and the bees. Cash talk me, and the bees. Tabona basare buguruye ku nkombe mu nyanja harimo imiraba myinshi, simfite uwamfata akaboko ngo anyambutse nubwo nazi neza iyo ngana. Gusa Imana itanga ishaka kandi ntiyigena, yanshyize hano ni nawe izi uko nzahava. To job rest to my lord shall to my gangs, bamvuga inyuma bagabanyiga rata game the witch nanga injangwe sinkunda igikoni reka nanga imyotsi Imana ipfashe ndindi ibyo bizira byose. Aho mva ni kude, naho ngana ni kude, gusa sineze guca kineje habe na mba, nza kubona mpaka ngereyo. Man talk me nibyo ndabizi, cash talk me nibyo ndabizi. Man talk me nibyo ndabizi, cash talk me nibyo ndabizi. Isango Talent Promotion. Niba wifuza gutora umuhanzi kugira ngo abashe kwegukana irushanwa, urasabwa kureba video ye, wayisharinga, kanda like, tanga ibitekerezo kuri iyo video.
bakunzi ba Isango Star mukomeze mu byo hirwe n'ibiganiro byacu dupostinga ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook, Instagram, Twitter na channel yacu ya YouTube.